ubuzima ntabwo ari ubusanzwe mu kigo cyitiriwe Gisimba Centre Memorial Gisimba kiri Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge. Abakozi hafi ya bose bahawe ikiruhuko cyo kimwe n'abana basanzwe bahabwa serivisi muri iyo santere. Nyuma yaho humvikanye inkuru y'akababaro y'urupfu rwa Mutezi Ntare Gisimba Damas wapfuye ku myaka 62 azize uburwayi. Ihirwe Cedric ni umwana wa kabiri wa Gisimba. Tumusanze muri santere mu Muriyari Gisimba arimo turimo tworoheje tuganisha mu gutegura gushyingura umubyeyi we. Umubyeyi we yabaye hafi cyane mu gihe cye cyo kwivuza kugera no mu mahanga. Cedric ugaragara nk'ukomeye ariko ufite intege nke z'umubiri kubera kubura umubyeyi. Yaduhaye ikiganiro kigufi gikubiyemo n'ibyo yaganiriye na se mbere yo kwitaba Imana. Twaraganiraga, twaganiriye byinshi, twarebanye n'umupira, twari turi kumwe na ni kuko ahorana yahoranaga amagambo meza mu byo avuga byose. Urumva ibyo twari turi kumwe muri icyo gihe no kuri uwo munsi byari byiza, gusa ambwira ibintu byiza. Ndibuka ko namujyanye kuryama, ndamufasha mujyana kuryama ninjoro, nicyo gihe duherukanira. Ko nyine abantu bagiye kuryama baba bari bavuga basezerana tuzabo. Yarananiwe muheruka, yarameze ati yarananiwe cyane, ariko kubera uburwayi akiha yarihanganaga, ariko kubera uburwayi nyine uburwayi bwaramunanije cyane. Amateka ye nagiye menya rero nuko yagiye afasha abantu, ageraho arokora n'abantu mu gihe cya genocide yakorewe Abatutsi. Ni menshi cyane, ni byinshi cyane, ariko amateka ye ni ibigwi byiza gusa. Cedric se umubyara ariwe nyakwigendera Gisimba yamenye ko yitabye Imana amuri mu maboko, hari icyo yibuka gikomeye Abanyarwanda bazakomeza kwibukira ku mubyeyi we wagize ibigwi bidashidikanywaho. Ibikorwa bakwigira kuri ku mubyeyi wacu nuko bakwiga kuba inyangamugayo, gufashanya, guharanira ibikorwa byose biganisha ku butwari, ku bintwari. Gasana Ari David, Mukamuseni Veneranda na Ndayambaje Anastase kuri ubu bafite akazi muri Centre Memorial Gisimba. Gasana na Mukamuseni bo barerewe muri icyo kigo cyahoze ari cy'imfubyi kikaza guhinduka Centre. Bose bazi neza amateka ya nyakwigendera Gisimba kandi hari icyo babona yakugirwaho kubwa ibikorwa bye bya kimuntu. Ikindi twamwibukiraho, yafashe imfubyi nyinshi cyane n'abana b'abakene kandi n'ubu yarakibafasha, kuko ibyo dukora ni umurage dusigiye, ariko by'umwihariko we ni inshuti y'urubyiruko. Nanjye yari papa wanjye, twabanye nawe igihe kinini. Mwibukira kugirira buri wese neza, kumenya abana batoya, kumenya ba mama wabo, kuba buri wese ari we umuntu yari afiteho icyitegererezo cyiza cyo gufasha abana, cyo gufasha ababyeyi, cyo gufasha buri wese nta n'umwe asuzuguye. Ni wa muntu utarageraga umujinya, ni wa muntu wajyaga umuntu inama, wa muntu wafashaga abantu. Twigeze tuganira, ndabyibuka umudamu we yakoze anniversaire, yarambwiye ati ko nasaba kujya udashoboka. Icyo kintu ni cyo nibuka twaganiriye. Cyayigishije kureba kure. Mu gihe cya genocide cyo mu 1994, mu bihe bya genocide yakorewe Abatutsi mu 1994, ikigo cya Gisimba cyarakukiyemo abasaga 400. Yambitswe imidari itandukanye irimo uwo kugira uruhare mu kurwanya genocide yakorewe Abatutsi. Mu gushyingo 2015 yaje mu barinzi b'igihango 17 bambitswe imidari, bahabwa ishimwe ry'icyubahiro na Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Tito Dusabirema, Flash TV.